Alright, nongeye kubaramutsa mwebwe mudukurikirana kuri channel yacu ya Orest Pianist, ari nayo yanyu. Abatarakora subscribe mubigire vuba nyine mwiyandikishe, sibyo se? Tubashe kubana umunsi ku munsi, ukande kuri notification kukazugera ninjya na uploading isomo ujye uribona mu ba mbere, sibyo? Ntago dutinda, nshaka ko twiga tukavansa mu buryo bushoboka maze tukarangiza ibintu bya muzika tukajya mu bindi. Yego, tugiye kwiga ikintu cyitwa umutsikiro n'igitego, icyo twita ngo la syncope et le contretemps. Ehe. Ahaha. So it's okay, tunagiye ncamo utuziga muri kutubona, sibyo? Hano nshatse kuvuga nyine, urabona ikintu cyitwa bas de mesure nakibabwira ubushize kuri mesure incomplète, nakigarutseho cyane. Murabona hari ukuntu haba hariho inota ariko rikaba ryakomeje no hirya, murabibona harimo hakoreshejwe kano kantu kitwa liaison nyine kabifatanya, sibyo? Ukabona nk'iri ngiri rirakomeje na hano hirya hose ryagezeyo. So nibyo ngiye kubigisha, iryo ni isomo rya mbere ngiye kubigisha. Irya kabiri ndabigisha ni iri ngiri, uri kubona utu tunota. Hano ni agacroche, aka ni akanwari, aka nako ni agacroche. So, murabona ko bidasobanutse neza, sibyo? Ibyo nibyo ngiye gusobanura, nkabereka nuhora n'aka kantu ukuntu uzakaririmba muri muzika. Nibyo ngibyo ubundi ahanini ngiye kubereka. So twagiye. Hano iyo uhavuze usoma bisanzwe, ahubwo bitandukanira he ku magambo. Niba wenda nkano wavuzemo ijambo, tuvuge wenda avuze ngo aleluya, iyi ikaba ari a, iyi ikaba ari re, sibyo? Iyo hariho kano kantu ushize kuvuga ngo iyi re wavuze hano komeza uyikurure kugeza hano. So, ubwo ni a re, sibyo? A re a re ru, ni urugero wenda, sibyo? Wenda tuvuge ati wenda haleluya hano, sibyo? Aleluya, sibyo? Ya, urumva nyine nicyo ushaka kutwereka ko ushobora nyine no kuvuga ukagera no mu zindi ntozagipimo ukivuga ikintu kimwe, ariko amanota yo agenda ahindagurika, sibyo? Imyitozo turaza kuyikora nyine bisanzwe, nta kindi ukaba cyo nyine ku myitozo, kereka iyo ugeze mu magambo nibwo utangira kubibona. Ndaza kugera ku isomo ribivuga neza, muraza guhita mubyumva. So ariko dukora imyitozo bisanzwe. Do mi so so fa mi ch la do la fa fa mi ch le mi so so do mi do la ch le si si so so mi re do. Reka dukore n'uyu nguyu. Sinzi niba murimo kubona nka hano, ushatse wahajya uhagera ukahavuga umeze nk'ukaraga, sibyo? Le si, ukarikaraga nyine, just le si so le, nyine ibintu nk'ibyo ngibyo. So iyo uhageze ukahavuga uhakaraze usa naho nyine bidahindutse, iyo uri ku magambo nibwo ubyumva neza. Ndaza kubereka ningera ku isomo rivuga ku maliaison neza, muzahita mubona neza ikiba kibyihishe inyuma. Ahubwo icyo nabafasha, reka dukore kugira ngo kano kantu nako mukamenye, kano kantu k'iyi croche ikurikiwe na noire, then igakurikirana n'agacroche. So muraza kubona ikibyihishe inyuma nabyo. Reka dukore iyo 41 kugira ngo muze guhita mukamenya, niko kantu k'ingenzi cyane karimo mugomba kumenya. Aha hano iyo uhageze rero, kamanze mabereka mbere ko ntangira umwitozo, ihita ukora, sibyo? Aka kantu muri kukumva, pam pam pa, sibyo? Re mi do, sibyo? Re mi do, murakumva ariko. So yes, nutakavuga gutyo birakugora nyine. Urabona iyi ni croche ariko iyi ni noire, niyo mpamvu iyi croche ivuga nkaho uyise nyine uyivamo, none ugahita re mi, noneho kuri mi iyi nyine mi ya noire akaba ariyo utindaho, re mi do re, sibyo? Re mi do re, bihita rero bikunda. So niko nyine wahakora kandi mesure ihita yuzura neza cyane. So reka mbahe wenda nk'urugero: do, mi, fa, sol, sol, la, la, si, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, re, mi, do, re, mi, re, do, mi. Ubwo hano ni mi, re, do, murahabona? Ariko mi, re, do, murahabona? Mi, re, do, so, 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 do, murahabona? Naho n'ubundi ni ka kandi gahise kagira guta, gahise kagaruka. Nabwo nyine nayo naho hakozwe muri ubwo buryo, sibyo? Nimuhagera rero muzagasubiramo, ndetse mukore n'indi myitozo ihakurikira. So nicyo kintu cy'ingenzi kiri mu iri somo. Reka nkasubiremo: do, mi, fa, sol, sol, la, la, si, do, sol, la, si, do, re, mi, do, re, re, mi, do, re, mi, re, do, mi, re, do, so, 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 do. Alright, birasobanutse. Iyi isigaye muzayikora. So aka ngaka nako nagashyize muri ntuze kugira ngo mubone ko nyine rya somo rigarutsemo, ariko ntabwo ndibakorera kuko naberetse uko biriya babikora, sibyo? Umuntu utabyumvishe neza yazambaza inbox cyangwa muri comment musobanurire, hanyuma mukore subscribe tubashe kubana umunsi ku munsi. Iyi myitozo yo mushatse mwayimpa mu gikari, nta kibazo. Nk'uyu wa 43 mukawumpa, n'uwa 42 mukawumpa, nta kibazo rwose. So ndakeka isomo ryabaye complete, ryumvikanye, nta kibazo. Asigaye no kwifuriza ibihe byiza, amahoro y'Imana bane namwe, aho muhahira muhaye muronke. Ndabakunda cyane.